E, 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 E. Dore imodoka, dore imodoka, dore utumodoka, reba imodoka, ntuze ko wacikwa. Wamaze kugera kuri Burashari TV, wamaze kwinjira mu kibuga bushyashya, ikibuga gicuruza imodoka biri ku rwego rwo hejuru, kwamamaza biri ku rwego rwo hejuru. Reba imodoka, ntuze ko wacikwa, nakubwiye ngo wamaze kugera kuri Burashari TV. Reba imodoka nyinshi, ntuze ko wacikwa, hari imodoka nyinshi ku biciro bitandukanye, guhera ku mafaranga miliyoni 1 kuzamura, urabasha kwegukana imodoka y'umuturika, imodoka izahora mu ntekerezo zawe. Ntuze ko wamvuna kuko ahangaha ni iwawe. Iyi ni Burashari TV, abandi bayita uko bashaka. Iyi bayita Classic ku mafaranga make cyane, miliyoni 6 urabasha kuba wayegukana. Twakoze icyo twagombaga gukora, bayita coupe automatique y'umuryango umwe, ku mafaranga miliyoni 4 na 200 urabasha kuba wayegukana. Za modoka ziri mu biranguzo, iyi nayo ni za modoka z'abasitari, za modoka z'abakwimaze. Reba imodoka mu gipangu, barakwereka neza ahantu abakameramani bo kuri Burashari TV baba bafatiye amashusho, barakwereka Benz. Reba Benz, reba neza, ntabwo ngo iyi bayita Corolla S automatique, ku mafaranga miliyoni 7 na 500 urabasha kwegukana iyi Corolla S. Ureba, barakwereka ijanti yayo, barakwereka salon yayo, reba Corolla S barakwereka. Ariko reba iyi modoka, ku mafaranga miliyoni 7 na 500 urayegukana, iri mu biranguzo, kuko kuri Burashari TV turanguza imodoka. Niyo mpamvu bwabo guhera ku mafaranga miliyoni 1 kuzamura kubita imodoka izahora mu ntekerezo zawe. Reba imodoka ishaka amafaranga miliyoni 7 na 500, ntuze ko wacikwa, ntuze ko wamvuna, kuko uratinda gato urayibura. Urayibura neza rwose, nzi neza ko kuyegukana bishobora kuba byakuvuna. Reba neza imodoka, ntabwo ngo miliyoni 7 na 500 hatavaho n'igiceri cy'atanu urabasha kuba wayegukana. Ni imodoka y'umuturika, ni za modoka z'imiturika zibarirwa kuri Burashari TV. Reba, ndatekereza neza ko umeze neza kandi uri amahoro. Ndagushimiye wowe ukurikiye Burashari TV, wowe wakoze subscribe, uri inshuti magara. Imana izaguha umugisha, icyo umutima ushaka kizabe nk'uko ushaka. Niba utarashaka, uwo ushaka muzabane neza. Nawe niba ukigera kuri Burashari TV akaba ari ubwa mbere, ikintu ugomba gukora ni ugukora subscribe, ugakora share, ugakora comment, kugira ngo imodoka nzajya ntereka ku isoko zose uzajya uzibona. Aka ni ka kazi k'umuturika dufite muri uyu mwaka nk'ibisanzwe. Cream Cro ni Burashari Nigena Emmanuel, uwo ni we ngewe bakwita ndukurikiye Burashari TV. Aka kanya ukaba uri kubona imodoka z'imiturika, imodoka zizahora mu ntekerezo zawe. Ariko ibi ni ibiki biri kubera kuri Burashari TV koko? Ariko koko ubundi ushaka imodoka yo kugura cyangwa urimo uramvuna? Uri kumvuna koko? Niba ubasha kubona nk'iyi modoka rwose, iyi modoka ukaba ubasha kuyibona, iyi ikaba ishaka amafaranga make cyane, amafaranga miliyoni 35, ubundi wabona imodoka kuri Burashari TV gute? Hari ukuntu ushobora kuvuga ngo mfite imodoka mu gipangu, ngo yabuze umukiriya. Yabuze umukiriya gute se? Ni gute ushobora kubura umukiriya kandi Burashari TV yaraje ari igisubizo kuri benshi cyane? Yaje ari nk'igisubizo. Wowe we hamagara kuri 0788497423. Izo nimero ushobora kuba wazihamagaraho cyangwa ukazitwandikiraho kuri WhatsApp, ni 0788497423. Nzi neza ko nta muntu wakoze subscribe kuri Burashari TV ngo akoreshe, agakore comment ngo yicuze. Ubwo se wakwicuza gute? Uwakoze subscribe uricujije ngo kubera iki ngo ndi ahangaha? Iyi Burashari TV, iyo uri kuri Burashari TV uba umeze nk'umuntu uri iwawe, kuko iyi Burashari TV si iyanjye ahubwo ni iyanyu, kuko ikorerwaho byinshi kandi byinshi cyane. Niyo mpamvu nkubwira ngo uzumva byinshi kuri Burashari TV, bimwe gukore ku mutima, ibindi bigukore mu bwonko, ariko ibyinshi bizagusigira isomo. Kandi nitwe dutunganya mission twatumwemo kuri 98%. Barakwereka, reba Tucson, reba ku mafaranga make cyane, miliyoni 8, 2010, urabasha kuba wayegukana. Urayegukana. Ariko hari ibintu byinshi bigiye kubera kuri Burashari TV. Niba ugeze kuri Burashari TV akaba ari ubwa mbere, hita ukora subscribe, ukore share, ukore comment, hanyuma utazajya ucikwa n'ibintu bibera kuri Burashari TV cyangwa n'inkuru zidasanzwe zibera kuri Burashari TV. Tugiye kujya twakira abatumirwa kuri Burashari TV, tuzakira abatumirwa, tugiye kwamamaza, tugiye kujya twamamaza biri ku rwego rwo hejuru. Niyo mpamvu rero utaza gucikwa, kandi niyo mpamvu uvuga ngo kwamamaza biri ku rwego rwo hejuru. Abantu twamamarize murabizi, ibikorwa byanyu murabizi ko byihuse cyane. Hanyuma noneho rero tugiye kujya tubikora buri munsi, buri munsi, buri munsi, buri munsi, buri munsi. Bayita yirebe neza. Nakubwiye ngo iyo irashaka amafaranga miliyoni 6, miliyoni 6. Rega ndagufasha kuri Burashari TV. Turagufasha. Kuko ahangaha tugufasha nk'uwifasha, tukagufasha nk'ufasha umuvandimwe we, tugafasha nk'ufasha se wawe, uncle we cyangwa umuvandimwe we. Niyo mpamvu nguye ngo uri inshuti magara, wowe wageze kuri Burashari TV, wowe wakoze subscribe, uri inshuti magara. Reba imodoka, reba imodoka, ntuze ko wacikwa, ntuze ko wamvuna wamaze kugera kuri Burashari TV. Ariko koko ushaka kugura imodoka koko cyangwa uriho uramvuna? Ntuze ko wamvuna, ntuze ko wancanganyikisha, kuko icyagucanganyikisha ni ikintu kimwe. Niba ufite gahunda yo kugura imodoka, ni ukuhitamo, kuko ureba imodoka guhitamo bikakuvuna. Ariko nkanjye ndagufasha koko, nkagufasha guhitamo, nkagufasha kubona imodoka izakugirira akamaro. Niyo mpamvu nkubwira ngo iyo waguriye kuri Burashari TV, dore ibanga riyoboye izindi rero, riyoboye andi mabanga yose. Imodoka iyoboye izindi ni imodoka uzagura, wakenera kuyigurisha ukayigurisha amafaranga aruta ayo wayiguze, kuko turongera tukayikugurishiriza. Iyo ukeneye kuyigurisha, tuyigurisha amafaranga aruta wayiguze kuri Burashari TV. Nakubwira ngo iyi ni Corolla ku mafaranga miliyoni 7,500,000. Ntuze kuhacikwa, ni imodoka ikiri nshyashya. Nyiri afite ikibazo gikomeye cyane, arashaka kuyigurisha ku buryo bwihuse cyane. Rero niba ufite gahunda, ntuze kurangara. Kandi rero niba ufite gahunda imodoka, niba ufite imodoka kugurisha, unyandikire kuri WhatsApp, uyohereze n'igiciro cyayo, hanyuma dufate umwanzuro, tuze kuyireba, tuyikamire, hanyuma tuyicuruze ku buryo bwihuse. Urebe ukuntu ba mudahusha kuri Burashari TV bakora. Twebwe ntabwo dutinzamo. Uduhamagare kuri 0788497423, nkwereke ukuntu ducuruza imodoka yawe. Ndagushimiye twabonye kuri Burashari TV, turi gutereka iyi Corolla automatique ku mafaranga miliyoni 7,500. Ni ukuri uri inshuti magara niba wamaze gukora subscribe, ugakora share, ugakora comment. Imana izaguha umugisha, icyo umutima ushaka kizabe nk'uko ushaka. Niba utarashaka, uwo ushaka muzabane neza. Nk'ibisanzwe kuri mikoro wari kumwe na Burashari Nijya na Emmanuel. Tuzasubira utaha turi gutereka imodoka ku isoko. See you, bye bye.